Shalom, shalom. Ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe mwese aho muri mukomerezwe mu mbaraga ze z'ubushobozi bwe bwinshi. Uyu ni umunsi wundi nanone tubonyeho kugira ngo dutere indi ntambwe imbere, dusobanukirwa kandi duhishurirwa byinshi kurushaho. Munsi w'ejo twabonye ikintu gikomeye, aho Yesu ubwe yahishuye yerekana yuko hari ikintu cyongewemo na Mose, ko bitari biturutse kuri data, bitari biturutse kuri ku byari byaranditswe kera, ahubwo hari ibyongewemo bitewe ngo nuko imitima yaba yari igoye. So Mose ubwe yongeramo ibyo yongeyemo, hanyuma abisirayeli bakomeza kubyubahiriza. Twabonye ko abafarisayo babibarizaga kuko bo n'ayo makuru ngira ngo ntibari bayazi, ngira ngo byabaye shock, byabaye ikintu gitangaje kuri bo nk'uko nawe ushaka kubyumva uyu munsi ugaba uratangaye. Ariko nanone nicyo tugarukaho, igihe Yesu yahishurwa kuri urya musozi mwiza wo hejuru, umusozi wo guhishurirwa, wo guhindurirwaho, mu bice 17 by'uyu Matayo uko yanditse, tugereka Mose agaragara na Eliya. Hanyuma Mose na Eliya ruka we yatubwiye yuko bavugaga iby'urupfu rwa Kristo, maze Petero aravuga ngo duce ingando eshatu, imwe ya Eliya, indi yawe, indi ya Mose. Maze ako kanya haboneka ijwi rije rivuye mu ijuru, igicu kuko ubwo Mose na Eliya bahita bazimira, ijwi rivuga ngo uyu niwe mwana wanjye nkunda, namwishimira mu mwumvire. Muri make mwe kumugereranya n'undi wari we wese, ubwo Mose na Eliya bari bazimiye ntibongera kubabona. Kubera iki? Kuko uyu niwe wenyine dukwiye gutega amatwi. Nanone Yesu ubwe yaravuze ngo abambanjije bose barabajura n'abanyazi. Urumva iyo avuze ibintu nk'ibyo tubashoke cyangwa tugashaka, ushobora no kubihakana, ariko ntabeshya. Numva ngo hari icyo wenda ba nk'umunyazi umunyazi baraba abamubanjirije bose, hari icyo bakuyemo, hari icyo bakuyemo cyangwa ntibakizanye uko kiri, ntabwo byaje byuzuye. Nicyo Yesu yavugaga, ntabwo byaje byuzuye, hari ibyari bituzuye. Kandi koko twabyumva ko twabonye mu Baheburayo ko byari igicucu, byari nk'umwijima, obscurity, ku buryo hari bitaragaragaye neza. So ku ruhande rumwe wabyumva, kubera ko Yesu niwe wari umucyo wuzuye ukuri. Noneho hano ndagira ngo turebe Yesu abivuze gutyo, nzagaruka nanone muri iyi mirongo ngaruka ku cyo Yesu nanone yabivuzeho kuby'imbabazi, kugira ngo abantu be gukunda ibitamba ahubwo bakunda imbabazi. Icyo nzakigarukaho, ariko reka nongere nsome mu gitabo cya Yeremiya. Yeremiya umutambyi utangaje, mvuze umutambyi ariko ntabwo yabaye umutambyi normal. Yeremiya yagombaga kuba muri linye y'abatambyi, buriya Yeremiya yagombaga kuba kuko abatambyi bagiraga umurongo, noneho uyu yazavaho, uyu nawe akaba umutambyi gutyo gutyo. Noneho kubera corruption, kubera ukwangirika n'ibizira bitandukanye byabereye Yerusalemu, Yeremiya yanga kuba umutambyi kubera ko byari birenze. Ariko Yeremiya aza kuba umuhanuzi, ariko yari umuhanuzi nanone w'umwactiviste ureba, wari ufite ishyaka ryinshi cyane kugira ngo arebe niba hari impinduka yaza muri icyo gihe cyabo. Yasanze rero hari ukuramya ibigirwamana byari byinshi, bantu b'Imana b'Isirayeli baramyaga ibigirwamana ndetse babitambira ibitambo ku buryo bukomeye, urwego rwo kuvanga rwari rugeze hejuru. Ndetse ni muri icyo gihe cya Yeremiya b'Isirayeli batwayeho nk'abanyagano bwa nyuma harimburwa Yerusalemu irimbuka, ko yahanuye mu gihe Isirayeli yarimbuwe. So Yeremiya akaba rero nawe hari ibyo yatangiye guhishurirwa no kwerekwa atangira kubivuga. So mu gice cya 7 rero cya Yeremiya avuga kuri ibyo bitambo, atangira no kwerekana ibyo benshi ngira ngo muri icyo gihe cye batari kwemera.
ndetse ndatekereza ko nabubu benshi bashobora no kutabyemera. Ariko Yeremiya abivuga gutya muri aya magambo, Yeremiya igice cya karindwi, ndasoma wenda nko kuwera ku murongo wa 22, okay, 21 nahera na 21, aravuga ngo Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga ityo iti, nimushyire ibitambo byanyu byoswa ku maturo yanyu maze murye murye inyama. Ubusanzwe ibi ntabwo ariko byari bimeze, ntabwo wabwira abantu ntabwo bazaga ngo botse ibyo bitambo n'amaturo nibarangiza barye n'inyama. Ntabwo ariko byari bimeze, hari abantu, hari uburyo byakorwa gukurikije amabwiriza. Ariko ayo mabwiriza niyo yarema ikibazo, ko niyo ndi kuzaho. Ku murongo wa 22 aravuga ngo kuko ntavuganye na ba sogokuruza cyangwa ngo mbategeke iby'ibitambo byoswa n'amaturo wa munsi nabavanaga mu gihugu cya Egiputa. Uyu ni umuhanuzi Yeremiya aravuga ngo kuko subiyemo ntavuganye na ba sogokuruza cyangwa ngo mbategeke iby'ibitambo byoswa n'amaturo wa munsi nabavanaga mu gihugu cya Egiputa. Ndagira ngo murebe aho Yeremiya ari kudutwara, ari kudutwara wa munsi Abisirayeli bavaga muri Egiputa, hapfa umwana w'imfura, muribuka umwana w'intama w'Imana Abisirayeli bagakira. Hanyuma Imana ikababwira kwizihiza Pasika, ariko noneho bo bakazongeramo ibindi nyuma nk'uko nzabyerekana. Kuko iki cyo kwibuka Pasika cyari specific, ariko kandi igihe yabakuzaga y'ukuboko ntabwo yigeze ibategeka ibitambo nk'ibyo bakomeje gutamba. Ku Yeremiya ari kuvuga hano n'ibyo bari bari gutambira mu rusengero. So iki rero ni ikintu gitangaje. Yeremiya ari kwerekana ngo kuko ntavuganye na ba sokuruza. Now wowe nanjye turamutse dutekereje ba sogokuruza Yeremiya ari kuvuga, kandi ubwo avuze ngo ko ntavuganye nabo, ubwo kandi no kuvuga abo ba sogokuruza nibo bazanye bensitorinze bashyizeho ibyo bitambo, muri abo urabaza arimo Mose n'abandi bose uko bari bari kumwe. Noneho Yeremiya ari kuvuga ngo mu by'ukuri sinjyewe Imana ubwo iri kuvugira mu kanwa ka Yeremiya, sinjyewe wavuganye naki na ba sogokuruza ngo bakore ibyo bintu. Iki ni igitangaza. In fact ushatse wakomeza ugasoma ku murongo wa 23 aravuga ngo ariko iki nicyo nabategetse nti nimwumvire ijwi ryanjye nzaba Imana yanyu. Si icyo yababwiraga byari ijwi ryayo, kumvira ijwi ryayo ntago byarimo izo processes zose. Ubwo ndi gushaka kubereka Imana yahoze ari y'urukundo, ariko kubera gufungwa amaso n'ibi bitambo, ibi Imana ifata indi shusho, bisa n'ibigoranye, isaba ibitambo, isaba ibitambo, isaba ibitambo, na n'uyu munsi niko bigitekerezwa. Ariko yene mera tubwenge Imana niyigeze ibikora, ntiyigeze nabivuga. Haravuga ngo nimwumvira ijwi ryanjye, you know, ryanjye nzaba Imana yanyu, hamwe namwe muzaba abantu banjye, kandi mugendere mu nzira nabategetse zose kugira ngo mubone ihirwe. Nyamara ntibarakumva habe no gutega amatwi, ahubwo bayobejwe n'imigambi yabo n'imitima yabo mibi inangiye. Yongeye nawe kugaruka kuri rya jambo Yesu yavuze, iby'imitima inangiye nibyo byagiye bibayobya, bihimbiramo ibiryo uburyo bwabo, biyongeramo ibintu byabo bijyanye nabo, ndetse no kuvagirwa n'amahanga bazengurutswe nayo cyangwa yarariho muri icyo gihe, maze aho kujya imbere basubira inyuma. So Yeremiya ari guhamya ko basubiye inyuma aho kujya imbere. Mu murongo wa 26 uhereye umunsi ba sogokuruza baviriye mu gihugu cya Egiputa ukageza none, naboherezaga abagaragu banjye bose n'abahanuzi iminsi yose nazindukaga kare nkababoherereza, nyamara ntibarakanyumvira habe no gutega amatwi, ahubwo bashinze ijosi barusha base gukora ibibi. So icyo Yeremiya ari kwerekana hano, ari kwerekana ubutagondwa, ukugorana k'ubu bwoko kw'aba bantu, ndetse uku kugorana kwabo kugatuma hari ibintu bitangira gukorwa, nk'uko Yesu yatubwiye mu magambo yabwiye abafarisayo rather, ababwira ati hari ibintu Mose yongeyemo kubera ko mugoranye. So aba Bisirayeli nabo
Yeremiya ari guhanura avuga ati nari guhamye byari kuvuga hari ibintu Uwiteka atavuganiye namwe mu kanwa bijyanye n'ibitamba aravuga ibyo Uwiteka se wabitegetse nawe wabishyizeho hanyuma se ubwo ninde wabishyizeho mwibuke Yesu yatubwiye yabwiye abafarisayo arababwira ati Mose ibyo yabyongeyemo kubera ko mufite imitima igoranye na Yeremiya ari guhamya hano ngo imitima yanyu nangi imitima yanyu nangi no kwibwira kubi kwanyu ibyo mwihimbi ibyo byari mu mitima yanyu ibyo byari mitima yanyu ntaga ibintu byagenze nkuko Imana yabivuze ibintu byagenze nkuko mwebwe mwabishakaga muri make nimwe mwabihaye ishusho si Imana yabihaye ishusho nimwe mwabishyizeho si Imana yabishyizeho iby'Imana yashakaga nuko yabishakaga siko byagenze ahubwo kubera kugorana ndagira ngo munumviki Abisirayeli nubwo bari muri position yo kwemera ijana ku ijana kugendera mu buzima bwo kudatamba ibitambo ntibari kubyemera ni nacyo gituma muri session y'ubutaha tuzabibona kuki na Mose ajya kubyongeramo ndetse kucyabishyiraho ntabwo ari kubishyiraho kuko Mose wenda bishakuya byatewe n'aba Bisirayeli naba yari agiye kuyobora bamugoye tubona ni ngero nyinshi zitandukanye aho Mose akubita hasi amategeko igihe yari ari ku musozi kubera iki kubera Abisirayeli ababajwe nabo aho Mose yarakaye akavuga ngo Imana imukure mu gitabo cy'ubugingo imwandukure kukubwo hari process y'ikiganiro akoranye n'Imana ahantu henshi bagiye bamuvuna akavuga ati mbese ubu bwoko bwawe ninge wabupfine mbese ubu bwoko bwawe mbese Mose yari yageze aho nawe baramunaniza baramugora noneho yagerera abashyiriramo ibintu abongereramo ibintu bituma nibura bashoboka cyangwa abayoboka ariko mwibuke nabwo ari bushyireho ibintu bidafite aho bihure n'ibyo basanzwe bazi kubera iki bamaze imyaka 430 muri Egiputa mutekereza ko babagaho bate ni gute iyo myaka 430 igera badafite imico runaka yo babonye ku Banyegiputa basigaye bakora nabo ndetse uretse nibyo ni kangahe Imana yababwira kutivanga n'amahanga ariko bakivanga kubera iki kwicyo bakoraga bapratikaga bakoraga nk'iby'abandi banyamahanga andi mahanga yakoraga hari mu buryo batamba n'uburyo batekerezamo Imana Imana yari idasanzwe yari yarihishuriye Mose ya Aburahamu kuri wa musozi nk'uko twabibonye ikamwiyereka na Jehova Jire Jehova Yehova Yire imbwira ndu Uwiteka Imana itanga sinsaba ibitambo ahubwo ni njye uproviding ni njye utanga igikenewe kugira ngo ubone uburyo ngukunda umwana wamubonye udatanze ibitambo ibi bintu byose wabaye sogokuru z'abizera atari nta gitambo utanze Abisirayeli bagombaga gukomereza mu mitekerereze ya Aburahamu kuko Imana yari yamaze kumwigisha no kumusobanura ko idakeneye ibitambo ariko siko byageze bamaze kujya muri Egiputa ibintu byarahindutse iyo myaka myinshi bamazeyo hari ibintu byinshi bizeyo uretse no muri Egiputa nkuko nabivuze n'andi mahanga yose yari abazengurutse bumvaga bashaka gukora uburyo bumwe of worship uburyo bumwe bwo gusenga gusenga hari uburyo bumwe ariko iyi Imana yo yari itandukanye n'imana zose z'abanyegiputa n'imana zose bigeze kubona n'imana zose bigeze kumva yari ifite imikorere itandukanye yari itangaje ariko bo ntibari biteguye kubyumva ntibari biteguye kubishyikira bituma Mose aba abongereramo ibyo Yesu yari akutubwira ngo kubwa umutima wanyu ugoranye ndetse nacyo uyu mugaragu w'Imana Yeremiya umuhanuzi atubwira ngo kubwa imitima yabo mibi ndetse igoranye ngo ibyo Uwiteka ntiyigeze abitegeka ahubwo byose byabayeho kubera ko abo bantu bari bafite imitima igoranye iki ni ikimenyetso kitwereka rwose mu buryo budashidikanywaho ko hari byinshi Uwiteka atari yategetse nyamara Abisirayeli bo bakomeje kugenderamo banakomeje gukora shalom shalom tuzongera tubone ibikurikiraho.